ngo mu masaha 8 z'urukerera kuri uyu wa mbere abaturanyi basingira n'umwe Cyprien mu mudugudu wa Kadobogo mu kagari ka Nyabugogo mu murenge wa Kigali mu karere ka Nyarugenge bumvise induru ivugira mu rugo rwe umugore we Mukamutesi Christine atabaza bahageze basangana umugabo uri kumukubita yakingiye imbere abaturage bagerageza kwicuruga ibigero ubwo batacyumva ryajwi ry'umugore ryatabazaga umugabo abasohotse ari n'isuka ayibangura ashaka kuyikubita bari batabaye baramucubya binjira mu nzu basanga umugore aryamye umuvu w'amaraso utemba watagihumeka bagakeka ko yasuka umugabo yasohokanye ariyo yari amaze kumwicisha umugore yatatse ngo ndapfuye ngaranyishe wenga ndapfuye ngaranyishe tuba turabyutse tugeze hara dusanga umugabo arimo aramukubita mu nzu duhondura urugi tuba umugabo we kingura umugabo aratwihorera eba n'umugabo ageze ahantu n'umugore agera ahantu aza kura umwuka turimo dupanga kugira ngo twicuruge tujye kumva twumva umugore aracecetse ako kanya umugabo ahise avuga ati murashaka kumva akingurira atereka nze mbakingurira yahise akingura kuko yari yakingiyemo imbere yahise akingura afite isuka araza ati agiye gukubita umwe muri twe wari uri inyuma gato agiye gukubita umwe muri twe wari uri inyuma gace ahita afata akaboko yasuka isigara muri ka kandi wari wamufashe twebwe ubwo twahise tugira gute twese tumujatira yari twamujatiriye hano ubwo twahise bajya mu nzu basanga umuntu yamwishe twe twabonye ari ikintu yamukubise hano kuko twaketse ko ari iyo suka kuko iyo suka niyo yasohokanye agiye gukubita wari twebwe twari turi mu muryango hano kuko n'ahantu yamukubise umutwe hano umugore rwose urabona ari ikintu yamukubise umugore twasanze arambaraye urugutya yubitse ndari kuva amaraso ntawamukozeho ngo avuge ngo yashwate ariko amakuru ariho isuka yasohokanye yari iriho amaraso niyo bigaragara ko yamukubise kuko yayisohokanye natwe ashaka kuyidukubita turavuga ati uwo muntu naducike twamureberagamo hariya nyine akajya atimbagura ibintu by'ibigeri nibwo yafashe n'agafuni ahita amurangiza we twamubazaga se wa mugabo we uyu muntu kumwishe yari umugore wawe urabivugaho iki se cyangwa se mwapfaga iki icyo yakoze yansekeye gusa aba ngo bari bamaze ukwezi kumwe bimukiye muri aka gace ariko ngo uyu mugabo yazanye uyu mugore ateye gapapu undi mugabo binakekwa ko ari we uyu mubyeyi yarahekeye umwana bigaragara ko ari mu kigero cy'umwaka umwe n'amezi ari naho abaturage bavuga ko amakimbirane ngo bagiranaga yarashingiye umugabo ashinja umugore kumuca inyuma imibanire yabo numva njyewe bavuga ngo uyu mugabo uyu mugore ngo yamwibye undi mugabo ye ntacyo dukeka usibye ko umugabo bamujyanye kuri polisi inyuma bamukurikiye bakaza bakavuga ko ngo yavuze kuri polisi yuko ngo umugore ngo yamucaga inyuma ariko ngo uwo mwana wari uri hano w'imyaka nk'ibiri cyangwa umwe n'igice ntabwo yari uwo mugabo ariko umugore akavuga ati uyu mugabo dufitanye amakimbirane hato n'ahatuma mbona azangusha keretse nk'umugabo wenda wajya abikora nk'umugore cyangwa umugore wenda akabikora nk'uwundi bajya bamujyana nko kuri sitade bamukuramo amaso bamushyira ku giti byonyine bikamurya bamurasa tureba nibwo babicikaho twandikiye umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Dr Murangira Thierry twifuza kumenya byinshi kuri iyi nkuru ariko twarinze tumara kuyitunganya ntacyarayitangazaho hagati aho ariko na telefone y'umunyamakuru ntiyayitabaga icy'amajwi menshi y'abaturage ahurizaho ni ugutabariza uyu mwana w'uruhinja nyakwigendera asize kuko nubwo kuri ubu afitwe n'umwe mu bo bari baturanye ngo nta bushobozi afite bwo kuba yamumenyera buri kimwe cyane ko nawe ari umupangayi muri iki gipangu babagamo ndasaba yuko mwaba nyine babanza bakareba yuko nibacisha ku makuru babona imiryango yabo yiwe ikamutora cyangwa se nanjye nkamukomeza ubundi bakamfasha ibi bikimara kubasingira n'umwe Cyprien ukekwaho kwica umugore we amukubise isuka mu mutwe yatawe muri yombi ni mu gihe umurambo wa nyakwigendera wahise ujyanwa ku bitaro bya Kacyiru kugira ngo ukorerwe isuzuma Dieudonne Nshimiyimana TV1